Imirimo mu rugo turayishoboye pe turateka dukora amasuku ngira ngo nangwe murabibona ko iwacu hakeye amasuku rwose turayakora ahubwo iyo hajemo nk'ibintu nko kujya guhaha mu isoko byo biragorana kuko bisaba ngo uri kumwe n'umuntu cyakora nko muri boutique yari ahantu umenyereye biragenda ibintu ukabifata hatabayeho rero izindi mbogamizi zo kubura nk'amafaranga yo guhaha nta kindi kintu cyaba kitugoye twagerageza gukora umuntu yaramfashije ngari kunyobora naramganga anyoboye ku modoka y'ibutare kandi anjyanye y'ibugesera anwaza amatera muhereza n'amafaranga nga nkatishirize noneho byose arabitwara aba fiancé ngenda mufite kandi n'ibirori turi kubipanga ntabwo tuzarenza ukwezi kwa Chuti za Afrimax TV ndabasoje mushe bitandukanye mirimo kandi nizere ko mumeze neza mu kukibiganiro tubategura kuri Afrimax TV no ko mukora subscribe muri kumwe na ngabo Jean Pasteur uyu munsi tukaba duherereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya aho tuje gusura abana babiri b'abakobwa babana ariko bose bafite ikibazo cy'ubumuga bwo kutabona tuje kubasura tuganire nabo turebe ubuzima bubayemo n'ubwo ubumuga bafite bakabona abana bombi bafite ubumuga tw'ubuzima babanyemo ndetse n'uburyo babigenza bitwara umunsi ku wundi n'icyo kibazo kitoroshye bafite ni hano rero turahageze katugende turebe uko bameze tuganire nabo Nshuti za Afrimax TV nkuko nari nabibabwiye rero nageze mu rugo rwa babana babiri b'abakobwa babana kandi bose bafite ikibazo cy'ubumuga bwo kutabona turi kumwanga rero nibo tugiye kuganira batuganirize batubwire uko babayeho ndetse n'uburyo babana bose bafite ikibazo cy'ubumuga bwo kutabona mwiriwe mwiriwe neza muratangiramo twibwire ngewe nitwa Nyirabera Clarisse Clarisse mugenzi wawe urakoze nanjye nitwitije Claudine Claudine yes. Clarisse amakuru yanyu hano bimeze gute hano bimeze neza mudusanze mu rugo musanze turaho turi amahoro dusanze mu mirimo yo mu rugo gusa tubahaye ikaze murakoze cyane wowe na Claudine mugenzi wawe murabana hano yego turabana mumaze ikinyarwanda turimo bana amezi nk'abiri amezi abiri yose ubundi se hari icyo mufana cyangwa mwarahuye mutangira kubana abo ni Claudine twahuriye ku ishuri aho twigaga nuko turakundana turamenyana uretse ko nsubiye inyuma gatoya nyine twaranasenganaga mu itorero njye nsengera muri ADEPR tukaririmbana muri korali imwe ubwo murumva rero ku bucuti bwacu bushingiye ku kintu gikomeye hanyuma wenda ndetse mutarahura mbere ubundi usanzwe Clarisse uvukaye ya usanzwe Clarisse muri kumva cyangwa se munabona njye mvuka mu karere ko muri Gatsibo ni mu ntara y'Iburasirazuba mvuka mu muryango w'abana 9 ndi umwana w'8 navutse ntafite ubumuga bwo kutabona ariko nza kubugira mfite imyaka 3 ubwo mama yari amaze kwitaba Imana
ndarwara abavandimwe rero nabo bitewe n'ubuzima twari turimo usanga ubugoranye buri wese akajya kwishakashakira ndarwara mburunyitaho birangira ngize ubwo bumuga ko na data nawe yari umuntu udasobanutse sinavuga ngo ntiyari asobanutse ko n'umubyeyi wanjye gusa yari umuntu w'inzoga rero umuntu wasinze ntamenye ngo umwana yarwaye nza kurangira ngize ubwo bumuga yego umva ugize imyaka 3 nibwo wagize ubwo burwayi bwaruhuye umuntu narwaye indwara ino yigishaza cataracte birangira rero yisha amaso ntabwo bigeze babimenya ko ushobora kugira ingaruka icyo gihe abantu babimenye ni abaturanyi twari duturanye ariko barabimubwiraga umusaza ntabyiteho bigeraho bamubwira ko wenda bazanamurega agafungwa nibwo bamuteye ubwoba yumvaga ari nk'iterabwoba afata icyemezo aranjyana aho iwacu hari ikigo gihari Centre de Santé ikoreramo ababikira aranjyana baramvura ariko basanga byararangiye byari byararangiye ababikira rero babonye byararangiye nibo bafashe icyemezo baravuga ngo reka banjyane kwiga ubwo banjyana kwiga ndiga nyine primaire ndayirangiza nize gatagara inyanza yibutare secondaire nize kuri groupe scolaire de Gahini kaminuza nize butare yoye kaminuza nize yego aya hanyuma tunyiriramo muri make experience y'icyo gihe warabonaga nyuma uhisanga utari kubona nyuma y'uburwayi ubyakiriye ute icyo gihe wabayeho gusa icyo nabanza kuvuga ni uko muri ubwo bumuga nagiye mpuriramo n'inzitizi zikomeye njyabone nari nzi yuko umuntu ufite ubumuga niko nabyibwiraga umuntu ufite ubumuga numvaga ko ababyeyi banjye bakabaye aribo bafata iya mbere yo kunkunda kandi bakanyitaho ariko naje gusanga ibyo nibwiraga atari ko byagenze kuko nk'ubwo papa wari usigaye ko mama we yari amaze kwitaba imana ndi umwana ariko papa wari unasigaye nawe ntiyabashije kunyitaho ubwo rero gusa nawe yaje kwitaba imana muri 95 nta mahirwe nagize yo kubana nawe igihe kirekire experience na icyo nasangiza abantu nuko ibyo tuba twibwira hari igihe dusanga atari ko bitugendekeye ariko nyuma y'ibyo byose nyuma y'ibitubaho byose hari imbaraga z'Imana zishobora guhindura ibintu yego Claudie tubwire nawe ubusanzwe kwivuka ni kwivuka mvuka mu ntara y'Amajyepfo akarere ka Gisagara hanyuma we ni gutya wavutse cyangwa byaje nyuma navutse mbona ubwo mara imyaka 7 ndi kureba natangiye na primaire imwe mu mashuri y'ababona ariko mu gihe nigaga nize igihembwe kimwe gusa naba ndi mu ishuri nkabona sindi kureba ku kibaho neza mwarimu yavuga ati mujye imbere njye nkabona si nkaba nzi ko ndi gukora nk'ibyo ndi bari gukora ariko namara gukora mwarimu akangu bitango sinabikoze ariko icyo gihe nyine nibwo ntarimo kubona nibwo nari ntangiye guhuma ngo byaje kugeza mu hagati muri icyo gihembwe cya mbere bihita birangira nyine ndwara amaso arandya nyine cyane ubwo ngubwo mu rugo naho baraba voka muri famiye ikennye nta bushobozi bari bafite nyine bwo kumvuza ubwo igihe cyaje kugera mu gutangira gushakisha ngo bamvuze ubwo mba mpumye burundu nyine biba birarangiye iki gihe bari bagutangiye kubibona ko bishobora kuba bikomeye barabibonye ko byakomeye ariko kubera nta bushobozi bari bafite ngo bamvuze hakiri kare nyine byarangiye mpise mpuma nyine ntabonye ubushobozi bwo kwivuza n'igihe banjyaniye bibasanga nyine byararangiye hanyuma batangiye kukuvuza waramaze kubibona nawe ko utakibona neza nta kintu kibona nari namaze kuhuma burundu nta kintu na kimwe ndi kureba hanyuma umaze kubona bigenze gutyo wabyakiriye ukuntu nyine nabyakiriye numvise bimbabaje cyane ndavuga ati ubu ngubu mu bantu bose tuvukana ni njyewe ubu
mbonetse mu ngo mpume numva nyine birambabaje cyane ariko nyine nakundi nari kubigenza nyine narabyakiriye yego waje kugira umutima ukomeye umva ko ubuzima bugomba gukomeza eh hamwe no gusenga imana yaramfashije makwiyakira ndabyakira kutabona hanyuma wigaga urutangira amashuri abanza wagize amahirwe yo kuyakomeza ego nari ntangiye amashuri nyina banza ubwo maze guma nago nahise niga kubera urumva nta bushobozi kandi amashuri y'abatabona nayo yaje kuza nyina abantu bayamenye nyuma kandi no kuyajyamo byari bikomeye ntago abantu bigaga hafi iwabo ubwo rero namaze igihe nicaye mu rugo nyine ntabona ariko igihe cyaje kugera mbasha kujya kwiga njya kwiga hari Rwamagana ntangira primaire ntangira mu wa mbere primaire ndiga mu ndangiza wa gatandatu primaire ntangira secondaire nagarukiye trocome maze gukora trocome yego byagenze uti kigiye kujya ngo ucikirize ukuntu byagenze narize nyine nize mu buryo bungoye kubera urabona kuva ibutare ujya Rwamagana n'amatike menshi cyane kandi kubera no kuba muri interina byari byasabaga ibikoresho byinshi ubwo ngubwo narize nkiga mbona bikomeye ndavuga ati reka nyine nihangane nkagenda nyine nkaruha cyane nkagera ku ishuri simbona ibikoresho uko mbyifuza amatike nyine ariko ndakomeza ndavuga ati reka ndangize maze gukora CCM primaire ndatsinda ngeze ndavuga ati reka nige na trocome ngere muri trocome ngeze trocome naravuze ati reka rero ngarukira hano nyine ni ukubera nyine ibibazo by'ubukene nyine byatumye ngarukira aho ngaho yego hanyuma Clarisse kuri ubu ngubu warize na kugira ngo ku rwego rwa kaminuza wize ibiki muri kaminuza nize ibijyanye na clinical psychology cyangwa se ibintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe nibyo nize muri secondaire mwari wakurikiye iki secondaire nakurikiranye indimi n'ubuvanganzo gusa nge mu nzozi zanjye numvaga ndota kuzaba umuganga ariko ntabwo ubuganga bwo bijyanye n'ibintu byo kuvura gutya bisanzwe ntera inshinge cyangwa ibindi byo kubyaza ibintu byinshi numvaga nifuza byerekeranye n'ubuganga maze kubona ko nta bigezeho naravuze nari kuba wakwiga psychologie clinique ahari byo sinavura ndabyiga narangije rero muri 2015 ariko ntabwo nahise mbona akazi kubera imbogamizi zigiye zitandukanye harimo kuba umuntu yari yandikishaga mu rugaga kandi nta bushobozi nari mfite icyo gihe kwiyandikisha mu rugaga mvuze ibya license nkavuga nyine n'amafaranga yo kwiyandikisha icyo gihe byari 70,000 ariko nta mafaranga nari mfite ngewe yari imbogamizi ya mbere iyindi mbogamizi navuga nari ndi ku ishuri muri kaminuza nari mfite ibikoresho bihagije ko byatangwaga na minedike ariko navugamo nka computer n'ibindi bikoresho nka marikoda yo gufata ibijyanye n'amasomo ariko icyo gihe nkiriyo narayimbifite ariko iyo urangije wabisigaga ku ishuri nanone kujya ku isoko ry'umurimo ngo upiganirwe gukora ikizamini ukabona nta bikoresho ufite rimwe na rimwe bikaba imbogamizi ubundi rimwe na rimwe ukajyayo ugatira ubundi bikanga yego ubwo rero mvuze gato ku mpamvu ntabonye akazi yenda nizo naba mvuze ariko hakabamo ko kuva icyo gihe bagenda baca amande uko ukwezi gushize umwaka ugashira baca amande amande y'uko utiyandikishije mu rugaga ko ntushobora kubona akazi utari mu rugaga rw'aba psikologi ubwo rero gereranyije birasingira hafi amafaranga 500,000 kuko bahera igihe warangije igihe wa kuva 2015 ntabwo murajya mu rugaga ntabwo ndajyamo ntabwo ndiyandikisha nta kazi urabona mbega nta kazi ndabona cyakora mbonye ko bimaze kwanga ntakibonye akazi nagerageje kwiga ibintu byo kudoda imipira
ibyo ndabyiga bagita tricotage cyangwa se knitting mu rurimi rw'icyongereza ndabyiga ko nabyo kubera ko nta mashini nabonye mashini igura 250,000 ibyo navyo bya mbere imbogamize ndibonye ntyo ndavuga nti reka nige na massage massage ndayiga massage ndayiga cyakora yo nayibonyemo nabyita nk'ibiraka hari umuntu wemeye kuduha akazi ariko kabona ntabwo ari akazi karaka buri gihe kuko hari igihe waguri no kuri site ntubone n'abakiriya aho cyakora niho nagerageje kugerageza nibura kwibeshaho nkishyurira inzu nkanabasha kwibeshaho mu buryo nyine buciriritse ariko nkibeshaho wenda ariko njye mu by'ukuri numvaga nifuza nyine kuzakora ibijyanye n'akazi n'igihe by'ubuganga wenda na bona ndutse ne niyo mipira nkayidoda ariko mfite akazi nyine gafatika k'ibyo nigiye marerezo make bitampiriye ariko ndizera yuko hamwe no gusenga no gufatanya n'abantu nzi neza yuko bizatungana ya ntabwo birarenga ari amande babaca nangahe nge bayaca ku mwaka buri kwezi ngo barayaca barayaca ubwo yewe narabaze ntago nzi utundi twangombwa bagenda babara babara nge nagiye kubaza nsanga ngeze hafi 500,000 imbogamizi ikomeye ni imbogamizi ikomeye kuko ntago nshobora kubona akazi ntari mu rugaga niyo nakora ikizamini nkanatsinda araho wari wagerageza kudepoza ye nagiye ngerageza nka deposa rimwe na rimwe ekere nkayitsinda interview wenda bikanga ariko izo ni imbogamizi za buri wese ntabwo ari ukuvuga ngo ngiye gusa ikindi gusa ubu ngubu wenda numvise amakuru ko bisigaye binoroshye umuntu ashaka stage ahantu haba ku bitaro cyangwa centre de sante runaka waba ubonyeho stage ubundi titirere yabona ko ushoboye akazi akagusinyira sukuveri ukayijyana mu karere hanyuma akarere kakabyohereza muri minisante minisante nayo ikakorienta aho mbiherukira hari abantu nze bagiye babona akazi muri ubwo buryo ariko nanone nyine utatanze ayo mafaranga usabwa yo mu rugaga ntabwo bishoboka ntabwo wabona akazi ibyo byose iyo process imeze ityo kugira ngo inyuremo ni uko nibura ufite license nibura y'urugaga kandi nayo mande nyine kugira ngo utangire akazi ukayatanga urumva ko njye mfite imbogamizi nyinshi ibyo nize ni byinshi ariko nta mahirwe nabigiriyemo kubera ubushobozi bukeye hari aho bigenda bihurira wenda no kuba ufite ubumuga nta hantu bihuriye ahubwo bihurira ku bushobozi bukeye kuko kuba umuntu afite ubumuga kandi yarize wafungutse mu mutwe ntaho bihurira no kuba mfite ubumuga cyangwa ngo mpure n'imbogamizi zo kuba banyuma akazi nta muntu uranyuma akazi ko mfite ubumuga imbogamizi yanjye ni ubushobozi bukeye yego hanyuma Claudine wagarukiye muri turunkume nyuma yaho warekeye aho ngaho nta bindi bumenyi wagiye gushaka murakoze namaze kwiga turunkume ubwo ngubwo maze gukora muri 2018 muri 2017 2018 nahise njya kwiga imyuga njya kwiga nyine bino bijyanye no kuboha tricotage narize ndarangiza nize ku Gisenyi ndangije mbona certificat ariko ubwo nyine naratashye nabwo bya bindi birakomeza birankurikirana kubera nta bushobozi mu rugo bari bafite bwo kungura mashini nyine ngo nkore ubwo ngubwo mbona ntago biri gukunda iyo mashini nyine igura 250,000 ubwo ngubwo mbonye bitari gukunda nanjye nahise njya kwiga massage ubwo nzi Kigali niga massage maze kuyiga mu gihe cyo kurangiza massage twataratangira gukora twebwe ubwo nyine corona yatangira tumaze gukora nka stage tugiye gutangira nk'akazi nyine umumama ari watwemereye kwiga yaratwigishaga nyine ku buntu akatwemerera ko nitunarangiza azajya duha akazi ubwo rero nyine corona yatangiye twari turangije kwiga agiye tutarabona akazi ubwo nyine nanjye ndicaye muri ubwo buryo yego hanyuma mwahuriye muri ishuri numvise mwese musa nk'aho mwize imyuga isa kudoda na massage twahuriye
irwamagana hari kigo gihari cyagatagara na amashami undi gatagara igifite ishami amashami atandukanye yego ubwo rero amwe muri ayo mashami harimo n'ishami rigiye gatagara nyine rya rwamagana niho twahuriye ngewe icyo giye duhura nigaga massage uwakiri mu mashuri abanza Troncoma, ari kwiga muri ayo mashuri ya Troncoma. Ariko kubera ko twari inshuti, wenda n'abantu bataza kwibaza bataba abantu bose bize massage, bigana tricotage, ibintu abantu bose bakiga ibintu bimwe. Kuko twari inshuti, umwe yamenyaga amakuru yabwiraga n'undi. Ni muri urwo rwego twagiye tumenyana kandi nababwiye uko twanasenganaga, urumva ibintu byari byoroshye kuba twakwiga ibintu bimwe. Yego. Nyuma mujya gufata umwanzuro wo kubana, byagenze ubundi njyewe tujya nge mu urubusanzwe nari nsanzwe nibana nabaga Kacyiru mu buryo nari negereye akazi niho twakoreraga bitarahagarara nyine kubera igikorona niho nabaga noneho umuvandimwe wanjye nawe yabaga muri famiye ahantu hitwa Inyacyonga ariko nubundi tukavuga tuti wakwisungana wenda tukegerana umuntu yajya abona wenda n'akaraka yakabonetse ariko ntago byoroshye muri massage nako muri iki gihe cya corona ndabasekeje nyine ntago byoroshye nyine muri iki gihe cya corona kubona akazi gusa wenyine kubera yuko ajya nyaruka akajya n'izo niyo Nyacyonga agatekereza tuye umuvandimwe wanjye wenda wagira n'icyo muzana ntago navuga wenda ko tubanishijwe n'ikindi kintu runaka tubanishijwe nuko turi inshuti kuko ni Nyacyonga n'ahantu kuri iyo mu cyaro no kuhagenda nawe ubwo biramugora ariko iyo turi kumwe tubasha kungikanya no kuganira no kugira bimwe na bimwe duhuza nubwo ubushobozi ari ntabwo usibye inshuti hirya no hino zivuga ziti wabagira icyo abafasha ariko ibyo ntabwo bituma tutabana iyo umuntu agize icyo abona ahuza n'undi nubwo buryo tubanamo umuntu ashobora kwibaza mubana gute muhuza gute wenda cyane cyane n'ubu bumuga mufite ntiharimo imbogamizi muhura nazo yego imbogamizi zirahari nyinshi imbogamizi ya mbere ni imibereho muri iyi minsi iraruhije cyane ariko nyine nta kundi imbogamizi y'ubushobozi irakomeye yindi mbogamizi tugira ubu ngubu nkatwe abantu tutabona akenshi ahantu dukunda kugenda ni ugukoresha amafaranga ni ukugenda umuntu ari gutega ahantu henshi ukagenda uteze kwa ngo ugere ahantu ushaka kugera niyo hari ahantu hatari kure bigusaba kugira ngo utege kugira ngo ugere aho ushaka rero imbogamizi ya mbere ni n'ubushobozi ariko ubundi mu busanzwe mu gukora bisanzwe ntago bikomeye cyane turagerageza mwunganiye mugenzi wanjye mwunganiye imbogamizi zigeze hari yari arimo abivuga ariko uretse imirimo yo mu rugo yo turayishoboye pe turateka dukora amasuku ngira ngo namwe murabibona ko iwacu hakeye amasuku rwose turayakora ahubwo iyo hajemo nk'ibintu nko kujya guhaha iyo nta mu isoko byo biragorana kuko bisaba ngo uri kumwe n'umuntu cyakora nko muri botiki yari ahantu umenyere biragenda ibintu ukabifata hatabayeho rero izindi mbogamizi zo kubura nk'amafaranga yo guhaha nta kindi kintu cyaba kitugoye twagerageza gukora yego gusa iyo bisabye kujya guhaha kujya mu isoko mu bigenzo kenshi twihahira mu mabotike ketse ubonye umuntu wizeye ukamutuma nawundi iyo buri ikintu aho ngaho mu mabotike uritahira kandi ntacyo bidutwara turiyakira hanyuma nta kibazo mushobora ukunda gura cy'abantu wenda bakunze kuba bakorera ubujura nka gutyo mu nzira bakabambura yitwaje ko ari kubona mutamubona nge nta muntu uranyambura ahubwo ketse nagiye mbibona mu ngo kubera hari ahantu haba abantu benshi ugafura nk'imyenda ugasanga ariyo bakuyemo kubera ko hari abantu baba bibwira ngo ntabwo uramenya umwenda wawe kuko utabona ariko mu by'ukuri siko bimeze kuko umwenda wambara niyo wawukora urawumenya
ubujura nawe nabwo nubwo ngubwo ukajya kwana urumwenda ugasangara ibyo bagiye bakuramo bakuramo ndetse cyo abantu baba bari mu gipande eh ari benshi ugasanga rwose umwenda urawubuze pe gusuka ihangana ukazashaka n'undi hako ni ibyo by'ubujura nawe nawe nge nta muntu uranyambura kuko mba nzi uko ntabona ibyanjye nditwara rika nkagenda mbifasha kuradiwe nta Je suis un homme qui a été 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 ndi kuvaya anwaza matera arangije muhereza n'amafaranga nkatishirize noneho byose arabitwara amaze nyine kuko yanyeretse imodoka ngira ngo ni imodoka igibutare ariko ari imodoka igibugesera nyine oya ntago ari kusona kandi arashaka kunyiba nyine ubwo we yaranyobeje kuko nabona nyine yabikoze abizi kuko yarazi ko ntari kubona ahantu ndi kujya ubwo nyine amafaranga na matera byose arabitwara yego ubyitwayemo icyo gihe wagiye mu gesera oya nyine urumva nageze mu modoka Naheza modoka imodoka irimo guhaguruka baravuga ati muzane utunuze nyine udutiki noneho nge ndavuga rero nge ntago akanje ntibarakanzanira ati none se ninde agiye kukakuzanira ati ni umuntu wanyu umukozi wanyu noneho barambwira bati none se hano ko nta mukozi kohereje ati abantu bose hano bafite amatike ati ahubwo atubwasanga atari hano ndavuga atahubwo se matera yanjye yo nayirimo barambwira ati eka atahubwo vamo twigendere yewe vamo twigendere nta matora yawe irimo kandi nta natike ufite vamo twigendere ubwo nyine nanjye nyine navuze mana we none se ibi ni ibiki bibaye ubwo nyine navuye mu modoka imodoka irigendera ariko kuko nari nsohotse ndi kurira uwabashije kumbona wa mbere nyine Imana yamukoresheje barafashe amafaranga bampa amafaranga n'Imana kubera Imana bamereje amafaranga ati kibanshakira amafaranga 10,000 barambwana intahe ubwo nyine barangishyura ndataha Imana yarahabaye hanyuma Clary ku ishuri hari aho se wagiye unyura wigaga mu mashuri y'abafite ubumuga oya kereka primaire niho nize mu bafite ubumuga ariko secondaire nayize mu kigo cy'abantu babona na kaminuza byabaga bimeze gute mu ishuri n'abandi bana abantu nagerageje kumenya amakuru y'abantu bagiye bagera muri icyo kigo mbere abantu babona bataramenyera bafite ubumuga wasangaga batabumva wajya no kumwegera akaguhunga babaga bafite n'imyumvire y'uko ngo wamurya sinzi ariko ni iby'ubwana ntekereza ko ariko babaga batarasobanukirwa ariko hamwe no kugenda babaganiriza njye nagezemo hari abantu bambanjirije nsanga ibyo bintu biri gucika icyakora nk'imbogamizi navuganye nahuye nazo ni ukuba nko ku ishuri umwana yaratinyaga ko murusha akagusomera nk'ibintu bitari byo ku kibaho kuko ntago waba ureba ku kibaho byasabaga ngo umuntu akudikte hataba rero yakudigise ubwo nyine amanote note ukazibona bikugoye ariko yanakudigita kanga kumurusha akaba ari utwo akubwiyemo tw'udufuti wenda wazigera nko mu magurupe basobanura ukaza kubivumbura ko bakubeshye ariko ntacyo byatwaye cyane kuko njye narize kandi mbona mbirangirijemo muri izo ngorane zose mbona nzirangirijemo ya muri kaminuza aho abantu bamaze gukura bamaze guca akenge basobanutse ntabwo ibyo bintu nk'ibyo by'ubwana baba bakibifite nicaraganaga n'umuntu akamfasha akansobanurira ariko nabaga mfite na rikoda nka recording ibyo teacher profe ari kwigisha yego ubwo rero naza kwiherera niyo wakoreraga etide ndikodanye nayikoreraga etide ariko nabaga mfite na computer
ubwo nkagira kandi wenda abantu bashaka kwibaza ati se yakoraga examine gute yo computer narayikoreshaga nkashyira document kuri flash ubundi bakemprima abarimo bagakosora wajyaga mu kizamini ufite machine eh najyaga mu kizamini ufite machine yanjye nakora abakumwarimu akaza guprinting ibyo nakoze agakosora ahubwo bavuga bati si bundi icyo kizamini icyo yakiguteguriraga gute kandi iyo nyandiko dufite inyandiko dukoresha ubundi yitwa Braille ariko nago abarimo benshi bagiye bayizi uretse kuba hari kugenda hazamo ibintu bya inclusive education abantu bari kugenda babimenya ubwo rero icyo gihe bwo hari icyumba twakoreragamo ibizame gifite n'abagishinzwe kandi bazi iyo nyandiko hari kare kihariye cyacu hari harimo rero abakozi babishinzwe hari imashini rero zikura inyandiko yababona mu byababona ikayitibigira itraduiza mu byacu bikajya muri Braille tugakora ikizami warabisomaga ukoresheje intoki narabisomaga nkoresheje intoki ukahita ubona ikibazo ugahita ujya mu mashini ukandika imashini wari uyizi iyo nta kibazo n'ubu ndayizi hari porogaramu benshi taramivuga ubwo nkabasha kuyikoresha nta kibazo hanyuma nk'abakobwa mugeze mu kigero cy'ubukumi gutya nta bafiyanse se fiance yabura barahari barahari ngenda mufite kandi n'ibirori turi kubipanga ntabwo tuzarenza ukwezi kwa cumi ibirori bitabaye fiance wawe mubuzina kingana gute tumaranye umwaka dukundana tubona tutagumya kubitinza iyo utinze birapfa twebwe twaravuze tuti reka tubigereho iyo utinze birapfa umwaka urahagije ushobora no kumara n'imyaka itanu icumi utaramenya n'umuntu burya kari mu nda y'ingoma akamenywa n'uwayibambye ushobora no kumara imyaka igihumbi utaramenya uwo mukunda n'uwo ari we ikiruta byose rero ubwo twahisemo kuzabirangiza yego hanyuma na fiance nawe afite ubumuga fiance wanjye arabona nta bumuga afite rwose yambaye ngo twatabo areba byagenze mva ko ari inkuru ndende iyo nayo ni inkuru ndende arareba ariko kugira ngo duhure twahuriye ahantu nari natembereye hari abantu b'inshuti nari nagiye gusura ubwo nyine yabaga mu icyo gipangu nyine ubwo yarandebye yumva n'uburyo tuganira aranyegera turaganira ariko ako kanya ntabwo twahise tubwirana iby'urukundo igihe cyarageze nditahira hacaho nk'amezi nk'abiri sinzi natekereza ko byamwanze mu nda kuko niwe wampamagaye ntabwo nzi aho yakuye nimero ntabwo mpazi kuko ntangiye nta nimero namuhaye aho yakuye nimero niwe uhazi arampamagara ariko ntiyanayibura ubwo yanayikuye mu icyo gipangu arampamagara nsaba urukundo ntibyakunda ko mwemerera njye ntabwo umuntu yavuga ijambo rimwe ngo uhite umwemerera ni inzira ndende ariko uko akomeza anganiriza yigisha nanjye mwigaho kuko hari ibyo nagendaga mwigiraho kuko ni henshi twahuriraga twaje kujya duhura nuko bigeraho biba amahwe ndamwemerera ubona ari seri n'amasomo menshi cyane nk'uko byagenze ubona bivamo neza nta kibazo birimo pe biri mu murongo muzima mani bimugisha kuruti rero bimeze gute se yego nanjye sheri ndamufite yego nawe se biri mu nzira nk'izi ngizi kwa Clarisse biri muri uyu mwaka nawe n'uyu mwaka muzagendera rimwe noneho dushobora kutagenda mu kwezi kumwe ariko mu mwaka umwe yego muri iyi eventi igomba kurangira nawe ugiye yego n'ibyari mu kwezi niho urabimenya ni nko hagati y'ukwa cumi n'ukwa cumi n'abiri bizabera hafi wowe se sheri wawe ufite nawe ufite ubumuga nawe ntabwo ufite ubumuga yego byiza cyane mwamenyanye gute sheri wanjye twahuriye ahantu twahatembereye twese
nuko turamenyana oya twarahahuriye ntago twari tuziranye ubwo nyine tumaze ku turanyine turahurira turamenyana turaganira turataha nyuma nyine tuza gukomeza turahamagara na kuri fone nyine ambwira ko yankunze nanjye kubera nayo naramukunze ubwo nyine ansaba ko twakundana nuko ndabyemera turakundana ego ubona ibintu bigenda neza kugeza uyu munsi ya biragenda neza nta kibazo hanyuma hari aho tujya twumva abantu bafite ubumuga bwo kutabona bakunze wenda kwibasirwa rimwe na rimwe bigendeye kuri ubwo bumuga wenda bafite bakaba cyane cyane ku bagore cyangwa abakobwa bagahohoterwa ibyo bintu ntabwo byigeze bibagera ngiye ku ruhande rwanjye ntabyigeze bingeraho yego nanjye ntabyigeze bimbaho gusa nageze nabyumva hari abo byagiye bibaho ariko njye ntabyambayeho n'abagerageje kugushuka wenda bakujyane muri izo nzira bitwaje ko oya njye nta wanshutse mu izo nzira keretse nk'abo twakundanaga nabwo kandi ni bimwe by'abakobwa n'abasore bakundana bikanga ubundi bikemera ariko nta muntu wigeze anshuka muri ubwo buryo nta zindi mbogamizi zindi mujya muhura nazo mu buzima busanzwe bwa buri munsi ariko nanone wenda zishingiye ntabwo zabura twagiye tunagenda tubivuga mu biganiro twagiye tugirana imbogamizi zigiye zihari zitewe n'igihe runaka umuntu agiye ageramo tuvuga nk'uwo nibanje kugusaba nka serivisi runaka hari igihe wenda nka kuvuga ngo tujyane nk'ahantu ni urugero ntanze ariko ubwo haba harimo ibintu byinshi bitandukanye wenda ukaba wanabyanga uvuga uti se ni kure arangoye se ukabyanga ibyo ngibyo iyo umuntu abyanze tuba tubona ko bishingiye nko ku bumuga kuko iyo mba mbona nakwijyana ni ibintu runaka rero ushobora no kujya muri serivisi runaka mu buyobozi runaka umuyobozi yakubona akanakinga hari kera ariko ntabwo ubu ngubu mpamya ko bigihari hari igihe rwose wagendaga yakumva ko umushaka wenda mwarabonanye yakumva ikibazo cyawe gikomeye akagukwepa ntekereza ko abaye azi kumureba ntabwo yagukwepa akagukwepa ari aho ngaho akaba yajya hirya ariko kuko azi ko utamureba yenda yaciriye isiri abandi bayobozi runaka ati ntimumubwire ko mpari byigeze no kumbaho nshaka umuntu rwose ahantu ku murenge wacu aranyihisha pe kandi ahari ariko ibyo bintu mboneraho no kubigaya kuko si byo ni ibyo byambayeho urumva ubumuga runaka hari igihe nyine uhura n'imbogamizi ntizabura gusa biradukomeza tukihangana ko nta kundi biba byagenda mbere hari twajyaga tubona abana cyangwa ababyeyi bafite abana bafite ubumuga rimwe na rimwe bagira ipfunwe ryo kubagaragaza ugasanga abana bafungirana batabemerera gusohoka ariko nk'amwe mwagize n'amahirwe yo kwiga mubona ibyo bintu kuri ubu ngubu byifashe gute bigeze bigenda biciye kuko habaho ubukangurambaga mu nzego z'ibanze tugenda tubihugurira abantu tubibabwira kandi nkatwe byagiye bibaho wenda ugasanga abantu barahezwa mu miryango runaka umuntu aba avukamo ntimwumve iyo byakubayeho kandi ukangutse mu mutwe ugenda ubyigisha n'abandi iyo umenye ko umuntu afite umwana ufite ubumuga akagenda ukamwigisha bikagenda bigabanuka ntabwo bikiri hejuru cyane bigenda byoroha hari abana cyangwa se ababyeyi nabo bashobora kwibwira ko umwana utabona atashobora kujya mu ishuri ngo yige afate ndetse atsinde no ku rugero rwiza nk'abandi bana bose bababwira iki ngiye ikintu nababwira ni uko umwana utabona cyangwa umwana afite ubumuga butandukanye ni uko ashobora kwiga nk'abandi bana bose ashobora gutsinda amasomo yose mu ishuri nk'uko n'abandi babona bayatsinda cyangwa badafite ubumuga rero ikintu nababwira ni uko na uwo mwana
batamusubiza inyuma kuko nawe atsinda nk'abandi bakamushyira mu ishuri nawe akagira uburenganzira nk'ubw'abandi badafite ubumuga. Hanyuma ubundi tugana ku musozo, iyo muje gusaba inzu tuvuge nk'anga mwaje gukodesha, iyo wonye mufite ubumuga ntago rimwe na rimwe nka bose acika intege batabantu se bubazanyishyura bizagenda gute? Njyewe ahantu henshi nagiye nyura ntago bigeze bameza ngo bansubize inyuma, kuko sinzi nimba ari nabo byabayeho bariko naje gusobanukirwa barabizi ko amafaranga naho ari ntagavuga ntago amafaranga nari avuga ushobora kuba utayafite cyangwa unayafite ariko nta wamenya ko utayafite, ushobora kuba wambaye na nabi ariko aho ufite warayahishiye mu ihembe ukayabika kuri ahari njye gusa ntabyo birambaho, kuko mfatiye nk'urugero nk'aha mu Nsanze njye ntabwo niyiziye natumye umuntu arahandebera ariko nabo tuza kuvugana kuri telefone. Ikintu cyanshimishije rero naje gusanga ahangaha hari umwihariko ubundi ahangaha turi aha muri namwe ubundi habamwo abasore ariko baravuze bati uyu mwana w'umukobwa kuko mfite ubumuga nyine bwo kutabona murabibona, baravuze bati tuzajya tumufasha ntabwo twamuheza, kandi muri Kigali kuko nyine umuntu aba yirwanaho ntabwo wenda nta n'impungenge ngiye mfite z'abasore ko nzi kuganira nabo, kandi nyine baranyakiriye bari bazi yuko nta n'ibibazo nahura nabyo. Nta mbogamizi nagize rero, nasanze ari abantu beza bampaye ikaze mu rugo rwabo nta kibazo nagize. Mama ngwino tubwire ukuntu wakiriye bano bantu. Biriwe mwiriwe imeze nimwe mucumbikiye ba Clarisse na Claudine? Yego. Ni abana b'abakobwa bafite ubumuga bwo kutabona, mubanye gute? Ubundi njye nitwa Turayisenga Deshine, ndi umubyeyi mfite umutware n'abana bane, uretse ko umwe yitaye ubwo dufite batatu. Imana yaramwisubije. Mbese umutware wanjye ntabwo ubundi akunda gucumbikira abana b'abakobwa, kuko benshi baza batubeshya ko baje bafite akazi bikaza kurangira bigaragaye ko urabona izi ni geto barazikunda ko twegereye umuhanda, bikaza kurangira bigaragaye ko bicuruza noneho bikamubangamira, urumva umutekano ntawo, rimwe na rimwe abanze kubishyura baserera amapriyavi agahomba kandi ari business. Noneho yiyemeza ko azajya yakira abasore byibuze, kuko uko aza n'abakobwa biba bitandukanye n'uko wa mukobwa we baza bamushaka ari abakiriya batandukanye. Noneho rero bamaze kuduhamagara yuko bagiye kutuzanira abangaba, mu by'ukuri njye nahise numva ari igisubizo Imana iduhaye. Hari umumama bita Mama Blessing usengera ku rusengero iwacu, ndamukunda ntago nzi ariko ndamukunda, nkakunda n'uburyo yabanye n'umutware we Imana ikabakorera ubukwe. Mene nk'aba ngaba bakunda kuba ari abanyamugisha, iyo ubakiriye byanga byakunda hari umugisha uba wakiriye udahita ugaragara. Njye nahise mfata initiative yo kuzajya mbazanira amazi, kuko mu gipangu iwacu abapangayi bose bafata amazi mu gipangu iwacu, mbona izo ngendo za buri mwanya batazivamo, mpita mvuga nti umugisha wa mbere nzawukorera kubazanira amazi kugira ngo bere kujya bavunika n'amajerekani. Mpita mbwira umutware wanjye nti ubu twakiriye umugisha udasanzwe muri uru rugo, kuko icya mbere mene nk'aba ngaba bakunda kuba bafite umwihariko, bagira disipline, ntibashobora gutera amahane mbese ngo barasakuza bararwana, ntibashobora kugutuka kuko uw'abandi ibyo byaha ntabijyamo ko ntababona, nk'uko nguko abandi bicuruza gukabona n'exageration ikabije bo ntabwo ibyo babibonera umwanya. Noneho njye nkabakundira ko ikindi mbakundira ni uko ijambo ry'Imana ritubwira ko iyo ufashije uworoheje burya ni Imana ubugiriye. Nta nubwo amasengesho Imana ibikeneye menshi yo mu rusengero, ibikeneye mu ibikorwa by'ahantu hiherereye. Mene nk'aba ngaba rero bari umugisha, njye narabikunze narabakiriye kandi ndabishimira, n'umutware wanjye nawe narabimubwiye ko nabishimiye.
Mpungenge ushobora kugira ngo ukavuga ati bafite ubumuga bashobora kubura akazi ntacyo binjiza bakaba babura ayo kwishyura inzu just ibizo mpungenge ntizabura kandi nababona nababona bibabaho akayakwima we none hayafite akabikubwira ati nk'ibi bya business y'amazu tubimazemo igihe akakubwira ati ndayafite ariko ntayo ndi buguhe ahubwo nkeneye priavi kandi wenda agufitiye n'amezi menshi byagiye bitubaho kenshi cyane none ahubwo iyo byagenze gutyo urumva abakubwiye nabi akagerageza gukora ibintu byose bikumenasa bikwereka ko noneho azahava agize ibyo yangiza byinshi akaba yashobora kwangiza amasima ibintu mbese byinshi akabyangiza ukabibona abangaba rero iyo discipline baba bayifite aramutse abuze amafaranga yo kukwishyura ashobora kukubwira ko nta bushobozi afite kandi izo mene nk'izo kese ntago mpamya ko mene nk'aba ngaba inzu imwe baba barimo ntago yadutera igihombo nta kibazo twabigiraho dushobora ashobora kubura amafaranga yo kutwishyura ukwezi kumwe tugahita tubona umugisha ukubyo yari kutwishyura nk'inshuro icumi iyo experience nayo turayifite arabiza umutware wanjye turagushimiye kuba wabakiriye nabonye wa mugano ubafasha kuvoma nabaze mbibona kare ntaratangira iki narabyiyemeje rwose kugira buryo umugisha ntabwo wizana barawukorera narabyiyemeje ngomba mu gihe tuzamarana tutazi kuko burya twebwe abantu tumenya ibiri inyuma gusa ibyahise ubu watubaza mu masaha abiri kiri bube ntabwo twakimenya mu gihe tuzamarana Imana izi ndashaka kugerageza kugira ngo ndebe ko nabakuraho umugisha Imana iguhe rwose amen murakoze hanyuma Clary mfite amakuru kuri n'umuhanzi ehe kugize isoni iri n'umuhanzi ni muri korari cyangwa ni ku giti cyawe no muri korari ndirimbamo ariko no ku giti cyanjye ndazihanga nkaziririmba Rudi nawe ujye uririmba ndarimba muri korari ariko ntabwo uri ku giti cyawe ntibajyamo oya turirimbire nk'akaririmbo gato udusoze kanjye se cyangwa kanje ndumva nkumbuye joro ndumva nshaka kurijyamo ibicuro birancura byo guhoberana na bera barimo barantashya barimo baransuza mva naguka ngo nigerereyo nkabuzwa nuko igihe kitaragera ndimo ndirimbisha ngo mbasange mboneye Eliya yagezeyo Enoke nawe nuko none nanjye ndashaka kugera ikirenge mu cyawo hari abo ndibarindiriye we mu bituro by'abera abo bose impanda nivuga baza kanguka tujyane impamvu ntaragerayo no kwigihe kitaragera ndimo ndirimbisha kumva sange mboneye dore umuntu uzagerayo ukuntu agomba kuba ameze n'uwamesha ibishura mu maraso ya ntama agakwesa inkweto z'ubutumwa bwiza imirimo yabera ikamuherekeza agasura abarwayi agafasha abakene agatanga icya cumi n'amashimwe mu by'Imana yamuhaye agasura abarwayi agafasha abakene agatanga icya cumi n'amaturo Mujimana yamuhaye Mujimana yamuhaye Mujimana yamuhaye Mujimana yamuhaye Haleluya Amen Ndimba ni nziza yitwa gute Nkumbuye ijoro Ufite ndimba zingabwo maze gukora
ntabwo zizakorwa muri studio ariko kuganje maze kwandika indirimbo 30 yego uzajyana muri studio ariko birimo nanabisengera nzi ko bizakunda hanyuma tugana ku musozo ni kimwese nabwira abadukurikiye ikintu nabwira abadukurikiye mbere na mbere ndabanza mbabwire ko mbakunda nubwo batanzi ariko mbakunda nk'umuntu kikiremwa muntu nk'umuntu nkanjye ndabakunda kandi ndababwira yuko mbazirikana nzajya mbasengera nkabasabira umugisha ikindi yenda naboneraho kubabwira bashobora kuba bakenera kuvugisha Clarisse bakavuga ati Clarisse twamukura hehe wenda nabaha contact zanjye nimero ya telefone nkoresha ari nayo nkoresha kuri WhatsApp ni 0783 66 299 99 0783 66 699 99 rero ndabashimira ndabakunda cyane babyumve ko mbazirikana nubwo tutaziranye ariko bamwe tuzagenda tumenyana hamwe no kugenda mvuga ubutumwa bwiza mvuga iby'Imana ikora yego okay nange ikintu nabwira abantu ba bazakurikira ikiganiro n'ubuhamya nange ikintu nabwira nuko mbakunda mbakunze ntarababona ariko ikindi nababwira nuko mbaza ku mutima ka kindi nabifuriza nuko tuzabana mu gihugu cyo mwijuru yego ikindi nanjye nuko tangana muro zanjye 0781 75 581 ndasubiramo 0781 75 581 Urakoze cyane. Urakoze cyane Clarisse Claudine ndabashimiye ko mwatwakiriye. Turabashimiye namwe. Imana ibahe umugisha. Yego namwe. Shuti za Freemax TV nkuko mwabibonye natangiye kandi mbibabwira twari twasuye Claudine na Clarisse hano mu rugo aho baba ni ibatsinda ni muri chambrete cyumba kimwe ahangana no babibereye no mu rugo twabasanze imirimo mu rugo baremera baratuganiriza twagiranye ikiganiro cyiza kandi nkomeza namwe kwashikaza kumeza kuri iki biganiro bitandukanye tugenda tubategurira ahantu hatandukanye tugenda tugera ni ku bwanyu mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur